akatwaturutse ku ntaba kagame yihagarika uzi ko abantu twabatishijeho bose ntabwo najyamye ntabwo najyamye rwose neza cyane ko ibyishimo afitiye Paul Kagame umukandida wacu waturutse he uko bigaragara mu mashusho urabona ko mu bikombe by'imisozi ku misozi hejuru hose hari abaturage cyangwa se hari abanyamuryango ba RPF inkotanyi bambariye kuza kwamamaza umukandida nanone utwemerere tuguhe ikaze kuri site y'akarere ka Gakenke iherereye mu murenge wa Nemba ni mu majyaruguru y'igihugu hagiye gukomereza ibikorwa byo kwamamaza by'umwihariko ku muryango wa RPF inkotanyi ku mukandida wayo Paul Kagame aha mu murenge wa Nemba kuri site y'akarere ka Gakenke mu by'ukuri naho ni hamwe muho bigaragara ko abantu bageze kuri site mu cyakare nkuko bigaragara mu mashusho urabona ko mu bikombe by'imisozi ku misozi hejuru hose hari abaturage cyangwa se abanyamuryango ba RPF inkotanyi bambariye kuza kwamamaza umukandida wabo ni nako tukwinjije hagati mu bamama bazindutse bamamaza umukandida wabo muzamutora ijana ku ijana ijana ku ijana ate waramutse gute neza cyane ko ibyishimo afitiye Paul Kagame umukandida wacu waturutse he waturutse waturutse mu gihugu cy'u Rwanda wowe waturutse he naturutse mu murenge wa Karambo yego umudugudu wa Karambi akarere ka Gakenke intara y'amajyaruguru mwageze ryari nageze aha ngaha ndani nageze saa 9 z'umuseso ndani ubu mwageze saa 9 saa 9 bivuze ko wabyutse ryari nabyutse saa 7 sasa warugeze anga warabyutse nabyutse ngira hano saa 9 ukubita amazi ni neza rwose urazamuka ndazamuka aho wanyuze mu nzira rero byari bimeze aho nangize mu nzira byari bishushe cyane kubera ibyishimo by'umukandida wacu Paul Kagame mwihariko wahangaha nuwe wabwira abantu mwihariko wahangaha nuwe ibyishimo dufite n'abaturage benshi bahakikije bishimiye umukandida wacu Paul Kagame kubera ibyiza yatugejeje urugero rw'ibikorwa byiza by'umwihariko bikorwa remezo iwanyu mwagezeho mwishimira nuru nibi icya mbere ni umutekano uratugejejeho ubu turaryama tugasinzira bwacu tukicura rwose umutekano ni wose tuzaniye umutekano icyo tukarota imana yonyine bwacu tugashimira umukandida wacu tuyobora neza umukandida wanyu agiye gusesekara aha ngaha mu kanya gatoya urabona ko n'imyiteguro yanyu muyirimbanije muramwizeza iki ndamwizeza kuza akicara akagwa neza muri uyu murenge wa Nemba akarere ka Gakenke tukamubwira ibigwi byacu ibyo nibyo azatugezaho tukabimusaba kuko biracyari kandi turabyizeye arabifite byinshi mwiteguye kumusaba iki twiteguye kumusaba gukomeza kongera amazi mu midugudu ntabwo arahagera n'amashanyarazi hari ahataragera imihanda nayo hari aho itarasanwa neza ngo ntinakorwe ijambo kaburimbo mbese ibi bitaka tutazongera kubinyuramo kubera umubyeyi wacu Paul Kagame ujye munyereza tuze tunyereza wowe wende bakanjana kuri moto nkaza nyerera neza cyangwa se nkabona n'imodoka inyuze muri uwo muhanda ikantwa unyerera rwose sinone sinone ubwo bishatse kuvuga iki inyamanza iranyerera ntiyona kuko inyamanza ni inyoni nziza cyane aho igeze hose igenda inyerera buhoro yitonze itagwa ufite imyaka ingahe ufite imyaka 71 ni 71 rwose nabuze tariki 20 z'ukwezi kwa kane 1953 imyaka yawe 20 ugifite imyaka 20 ni ukuvuga mu bukumi bwawe wabonaga igihugu gute mu bukumi bwanjye kera yeyeye hari icuraburindi nta bikorwa byatugeragaho twari mu bwigunge mbese ariko wabisobanura gute nk'abana bari kuvuka ejo abana bari kubibona ubu ngubu nababwira ko Paul Kagame yadukuye mu mwijima akaba yatuzaniye iterambere kandi twifitiye n'umutekano turamwizeza iki turamwizeza kuzajya tumwumvira ibyo dutegetse tukabikora mbese tukera nk'inyange ni umukandida ubakeneyeho amajwi kugira ngo n'imanda ayiyobore by'umwihariko w'imyaka 5 amajwi abasaba amwe murabyumva gute kuyamuha amajwi rwose dusaba twebwe
nk'akarere ka Gakenke tuzamutora ijana ku ijana karame noneho turashaka ko amananga mutima yawe muramutse mu yamaso tuzagukirana nacyo bagongana n'amananga ati mugiye tubarura akakumba biramugera amaranga mutima yego amaranga mutima yanjye amaranga mutima ndumva ari byiza rwose banza gushimira imana yaduhaye umuyobozi wacu Paul Kagame imana izakomeze imuhe ubuyobozi kandi akomeza twiyoborere rwose turamushaka tuzanamushaka n'igihe cyose niwe twifuza nta wundi niwe niyo mahitamo yacu urakoze cyane rero tate urakoze cyane ibikorwa byiza ni nako tugenda tuganiza abatandukanye bahageze mu cyakare kuri site y'akarere ka Gakenke iherereye mu murenge wa Nemba nanone mama waramutse gute naramutse neza oya nuko ntazi ntawe nzi ibyo ndavuga ubu waturutse hehe naturutse mu kagari ka Gisozi mu kagari ka Gisozi wabyutse ryari nabyutse kare mu gitondo saa kumi imbaraga uri kubyinisha biragaragara ko ari mwiza umwana mutoya mu gihe ufite imyaka ingahe kubera yuko nagwaye mfite ubumuga hano mu byagenze gute nagwaye itako nyine ntawe ngendaga neza ariko uri gushinyiriza ukaribyiniraho ukabyinira umukandida nka Paul Kagame kubera Kagame Paul yatugiriye neza yamugejeje ku iki yatugejeje kuri byinshi urugero uretse ko njye ntabona nkagira nka munyarwanda ariko bagenzi banjye barayibona kandi imibereho imeze neza yatuzaniye umutekano abagore dushyira ku ijambo ubundi twarakubitwaga nk'inka none rero ubu umaze gukubitwa nka kangahe wambwiye ngo maze imyaka ingahe mfite imyaka 70 70 wakubiswemo nka kangahe mu myaka ya 70 nakubitwaga cyane ariko ndi umupfakazi ndi umupfakazi anyine ugifite umugabo wari waramenyereye none akubita ariko ntawe twari twaraburanye twaratonganaga bigaciraho nyine uko twe tukiyunga ntatwigeze kuburana uyu munsi bimeze bite tumeze neza nta kibazo uretse ubumuga nawe ubundi kuva turi hamwe na Paul byose tuzabibona ubundi Paul kuvuga mumwizeze iki Paul mumwumva mutemurane twewe turamwizeye tekereza ko harimo hano mbongiye kumubwira amaranga mutima ufite aka kanya akubwiye ati mukecuru aho ngo ngaho ngani mbabwira ngo amaranga mutima yawe amaranga mutima ndavuga Paul Kagame yatugiriye neza yatugejeje ku iterambere ubundi abadafite n'intuza abadafite n'amashanyarazi bafite imirasire yego none rero na nubakiri tugezaho amazi amavuriro amashuri bimeze cyane abana arabigisha mbese ibintu byinshi yego kate urakoze ese mukeretse yumvise izina Paul Kagame n'abasirikari bose turabashimira kuko bubatse u Rwanda nikubaza iyo wumvise izina Paul Kagame cyane numvaga nanjye nishimye kate hanyuma urakoze ariko tugenda tuganira na bamwe mu ngeri zitandukanye haba abamama abakobwa n'abasore n'abagabo n'imikwerere n'abakora mu mashyigishyo mu mudugudu ego wa Kabushara umurenge akagari ka Gisozi umurenge wa Nemba akarere ka Gakenke naramutse muyobozi wacu nitwa Kabanda Jean Pomuseni naba mpagarara bavuze gakondo muri akarere ka Gakenke aba n'umuyobozi wavuze gakondo Daforoza nyirakarambe Daforoza Kombera nkaba ndi umuyobozi wavuze gakora mu karere ka Gakenke nkaba ntuye Musanze ariko nkavuka mu karere ka Gakenke nkaba nshimira umusaza wacu Paul Kagame kuko cyane nari umukene ariko kabisa mfite aho namaje kwigeza kubera perezida wacu Paul Kagame ubu ngubu rwose ndi mu nzu yanje nazanye umugore nkodesha ariko mfite urugo narubatse kubera yuko urabona kiro capa cacu ikintu cy'ubuvuzi gakondo kubera yaduhaye ijambo niyo mpamvu nazamutse nkajya mu ntera kuko kera umuntu yakoraga ibintu bakamukubita bakamutera amabuye ariko ubu ngubu rwose Paul wacu Kagame yahaye umuturage rwose ijambo uwo ari we wese niyo Paul wacu Paul Kagame rwose kuri 15 tumwijeje ko tuzamutora 100% rwose nawe urakoze
kabisa kabisa nakagira amata ah morari ibyishimo kuri site ya karere ka Gakenye herereye mu murenge wa Nemba iracyari yose wabo byari byabananiye mwarabutse mwarabutse gakeye ute gakeye neza waturutse he Naturutse mu murenge wa Karambo. Akuye kabisa. Eh kabisa. Tugane n'uyu mugabo. Eh. Ubu wageze haryari? Saa 9. Ubu wabyutse ryari? Saa 6. Saa 6 nayo nabyutse. Oya ni saa 6. Eh, wacu ni kure. Ndazifite rwose nta kibazo urabona ko ndi umusore. Hanyuma rero rwose murishimira iki? Turishimira Kale Kagame ugiye kuza kwiyamamariza kuba undi kutuyobora indi manda. Rwose natwe turamwishimiye. Yego. Eh, urabona ko kwa bukere rwose. Gatituyemo ni bihe bikorwa remezo nibindi yabegereje umunsi mwishimira nk'ibyo yaduhaye amashanyarazi atuzanira amazi meza atwegereza n'imihanda amavuriro nayo gari hafi nta mugore w'ikirembera mu rugo na zambira sizi tugeraho byoroheje unaweruka gukoza urushi ryari yewe nago twashakana ari yankubita naba mubesheye igihugu kimeze neza umva gose ni umutekano turi mu mudendezo Iki n'urugero nago muze ko byabaye niyaza ukubwira ati madamu rero uraguma ubwo nawe ariko byagira nago nari kubimwemera nari kuza yango nataye nkoraho nkamuregera Paul Kagame nago nabyemera rwose urabona ibyiza biri hano ariko umutima ubumeze gute iyo ugiye kwa mutima wanjye rwose ibi byishimo ni byinshi ndi kwifuza kubona nyakubahwa perezida Paul Kagame iruhande rwanjye hanyuma se rumba ni manda yayoboye n'ubundi ayibamariza kuyobora murifuza ko iwanyu hakongerwa ibihe bikorwa remezo kugira ngo igihugu gikomeze kiryohe cyane cyane amashuri y'imyuga nayo yayegereza hafi na za poste de sante akazigwiza mu midugudu hose n'amashanyarazi nayo akatwongera kuko ari aho atari yagera mu misozi rwose yego murakoze nawe remezo mwishimira iwanyu ibyubonesha amaso yawe ibikorwa remezo birahari imihanda yayiduhaye amazi ari hafi yacu amashuri ari hafi yacu ndetse n'amavuriro muramwizeza icyo umukandida turamwizeza ko turamutora 100% oya nibyo ntago mbeshya yanjye waramutse gute n'amahoro n'amahoro mu murenge wa Nemba ni iki gishya kirimo kuri iyi site Nemba naturutse Burera naje gusura hano mu murenge wa Nemba ahangaha rero mu we mwihariko waho hano twaje kubasura nyanjye naturutse Burera yego umwihariko wanyu nk'abanyaburera kumwahuriye kuri iyi site ni uwuhe umwihariko wanyu ni uwuhe umwihariko wacu umwihariko wacu kabisa twe tugeze kure ku bintu by'iterambere ryo Paul atugejejeho hatwari kutugezaho umuhanda turakora urubyiruko waruhaye akazi nanjye mfite perime ya peya mpaye akazi mwari nicyo mushimira kabisa urubyiruko mwabonye imirimo twabonye imirimo hariya mu karere ka Burera ubundi urubyiruko mwari mubayeho mute ntago nyine byari bikanganya mbese hakiri imbere ariko ubu ndakeka ko byaciyemo neza umeze neza urakoze cyane waramutse gute nshuti yanjye gakeye bute neza cyane mwaturutse mu karere ka Gakenye mu murenge wa Gakenye mu kagari ka Buheta ariko ntigeze ndyama ariko urubyiruko iwanyu Buheta murishimira iki umva nubwo mbenge ko na perezida nicyo kintu nishimiye cyane ugiye gutora bwa kangahe bwa mbere utewe ishema gute no gutora umukandida nka Paul Kagame utewe ishema gute no gutora umukandida nka Paul Kagame umva ni ibintu bishimishije cyane mbese naramutse neza waturutse he tate mwiza waturutse he mu Gakenya higiriya muri Busingiye umudugudu wa Busingiye akagari oya akagari ni hano Rusagara
Ntaguru kubimenya neza. Eh ni Rusagara. Eh akagari ka Rusagara. Ubu wabyutse ryari? Nabyutse mu gitondo dasa 10:00. Dasa 10:00. Uje kushikirira umukandida. Njya kureba Kagame. Ariko mama ubona umukandida nka Kagame n'ubundi arusanzwe wabora igihugu. Iwanyu ni biki yabagejejeho mwishimira? Ara we yategereje kuri byinshi. Aduhaye inka. Nande w'umukecuru yampaye amafaranga. Nta kintu atampaye. None n'amazi ari kuyatugezaho. Amashanyarazi garaje. None bariya bavuga ngo bazatugeza ku iterambere. Ibizarusha Kagame ni ibiki? Ntabyo. Kuko nta kizamunanira. Icyo atakoze azagikora. Ni byiza birinde. Ufite imyaka ingahe? Njyewe. Abanyimenya agahari imeze 80. Biragaragara ko ukiri muto ufite akabaraga. Akabaraga gakora he? Eh? Ni 80 ufite. None aka kabaraga bivuye ko bigaragara ko uri umuntu mutoya. Naha ndashaje. Ntazi no kubona ntarahumye. Eh uraga ntabwo ndi kureba neza. Eh. Ariko nanjye ndi gukururuka ngo ndebe Kagame ibyiza yatugejejeho nanjye murebe. Ariko hari abantu twaganiraga bari kuri hagati yawe bagaragaza ko kuba bayobora Kagame byabongereye icyizere cy'ubuzima. Nanjye ndi kuvuga ngo byangejejeho. Yampaye inka. Yampaye amafaranga nta kintu atangejeje. Yongeye icyizere cy'ubuzima gute? Yongeye icy'ubuzima cyo kubaho nyine ayo mata nabonye nambereye neza ifumbire irimo icyo kurya. Njyewe wa muntu we nta kintu atangejeje atampaye. Ibintu bizatuma uramba? Ariko ni uko nta bana nyine babikora. Ariko rero urumva nzabaho neza. Nzabaho neza. Mukecuru rero uramba aramba. Muri make ibyawe byose ni Kagame. Ni Kagame gusa. Habyarimana zari icyo yari atumariye. Ntacyo. Tureka dutangire. Reka twaturutse ku ntamba. Kagame yihagarika. Uzi ko abantu twaba badushyizeho. Bitewe na bariya abantu. Nubwo wumva ngo uriya mugabo ngo azatugeza kuri byinshi. Hari igihe yari umucengezi. Akatushyira mu ngera kudushyira mu icuraburindi. Uriya mugabo uri kuvuga ngo azatugeza kuri byinshi. Abo bari ngo kugira ngo tubatore tutatora Kagame. Kagame rero yatukuye kuri byinshi. Atuvana mu ntambara. Adushyira mu rugo twari twarahunze. Kagame. Ingo twari twarazitaye. Atujyana mu rugo. Azubariye kugera mu rugo turatuza. Aduha abakecuru nka ba twewe. Yaduhaye amafaranga. Kagame. Arongera aduha inka. Na n'ubu izo nka turataha zifite abenshi turi kuzikama. None rero ubu twaje kumureba ngo tumwubahirize. Ibyiza yatugejejeho bariya bari kuvuga ngo bazabitugezaho ntabyo. Ntabwo bizaruta ibya Kagame. Kagame yatugejeje kuri byinshi adukura mu mucuraburindi abantu badushyizeho bitewe na Habyarimana. Habyarimana iyo atabaho nta bintu yari yaradukoreye. None ubu ngubu twajya kumera mu ndake mu ndoro. Reka tukureke. Ndatamaraye meze neza. Sebastiani muri Mangango. Waturutse he Sebastiani? Hano muri Gakenke. Ubu wabyutse ryari Seba? Seba wabyutse ryari? Nihagurutse saa saba n'igice. Ahantu utuye mu gace mutuyemo ni ibihe bikorwa remezo cyangwa se n'ibindi mwishimira mukesha umukandida mwaje gushyigikira mwakenyeye? Byose nta kintu cyaduhaye ko gira inkirahari. Ibikorwa by'amajyambere byose birahari. Urugero? Urugero wenda njyewe ndavuga ngo ni uko ndi umusaza. Tuganire wicaye muzehe. Njyewe umusaza ndi wumva ikintu yatugejejeho. Twari mu bwigunge. None ubu tumeze neza turisanzuye umutekano ni wose. Ikindi ngira inka barazifite. Amajyambere arahari. Umutekano urahari. Ibyo bintu rero mushingiraho ni byo mushingiraho muvuga ko umukandida w'umuryango wa tubona kuko adufitiye akamaro. Ntabwo mwamureka? Oya. Kereganana nirwo akatubwira ati oya. Turamwizeye ku ijana ijana ku ijana. Uzamutora? Cyane rwose. Ndi Godifridi. Godifridi waramutse gute? Ukuntu naramutse neza rwose ntabwo naryamye. Ntabwo naryamye rwose. Byagenze bite rero? Bitewe n'iterambere Kagame yatugejejeho. Rwose yampaye inka
abuzuku banje banwa mata ngose nkase kubye nsagura ni soko kandi no ubusaize ngize abanyeshuri bacu barya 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 bavunikaga baza kurya mu rugo n'ubwo bajye ku mashuri bose barangiza amashuri barangiza biruhuko tutazi uko biga bimeze neza hari abantu twaganiriye bageze mu myaka nk'iyawe bati dushingiye ku bikorwa musaza yatwegereje bibona ko habona ko byatanze n'icyizere cyo kubaho ku bantu bakuze byatanze icyizere cy'ubuzima icyizere cy'amere cyo kubaho umva amashanyarazi imihanda yewe hafi urebye n'imitwero mbese n'abaturage tuyitanga neza twari tuyitangiye ku gihe niyo mpamvu Kagame Paul ntazamuterana bose inkoko niyo ngoma ku buryo uwo ari wese w'umukecuru wewe wese azamutora ijana ku ijana niyo ku bwanyashoboye yaba marishari